Hello, muraho neza nizere ko muri amahoro. Hano rero mfite amashu natetse yumutse, ngiye kubereka uburyo nayatetse. Hano mfite ishu rimwe, ishu namaze kuronga, icyo ngiye gukora ngiye kurikata. Hanyuma ku ipanu ngiye gutekaho ngiye kongeraho amavuta makeya, n'ibiyiko bibiri by'amavuta. Ibindi ngiye gukoresha hano harimo tungurusumu, hakabamo na poivro, hakabamo n'igitunguru, noneho utungutu ni udusenda. Niba abantu wateguriye badakunda urusenda warureka. Amavuta yacu namara gushya ndahita nshyiramo tungurusumu, nyuma tungurusumu ndazivanga gutya, noneho mpite nongeramo n'ibitunguru nabyo mbivange, hanyuma noneho mpite nkurikizaho na za poivro nazo nzivange. Ndazivanga gutya, ibi byose nyine ndabivanga kugira ngo bifate amavuta, hanyuma noneho mpite nongeramo na twa dusenda. Hanyuma rero ikindi ngiye gukurikizaho ndahita nongeramo ya mashu. Noneho nimara gushyiramo amashu ndahita nongeramo umunyu, hanyuma nindangiza mpite mbipfundikira. Ndabipfundikira mbiteke ku muriro uringaniye. Hano rero noneho hashize nk'iminota 2 ndahita mfundura ya mashu, noneho nyagaragure. Hano rero iyo utangira kuyagaragura uba ubona akiri menshi, ariko iyo uyagaragura gutya ugenda ugaragura agenda aba makeya, agenda atuba. Hanyuma ngiye kongera kuyapfundikira iyindi minota 2. Nanone ngiye kugaruka nongere nyagaragure. Murabona noneho ko biri kugaragara yuko amashu yatubye, yatangiye kuba makeya. Ahangaha rero aba ari gutangira gushya, kandi mbibutse ko ugomba kuyateka ku muriro mukeya, umuriro uringaniye utari mwinshi cyane, kandi atari na ka kariro gake ka nyuma, kugira ngo noneho amashu yawe ashye neza ataza gushirira. Hanyuma rero ikindi nongeyemo ni tomato paste, ni utuyiko 2, noneho natwo ntuvange ntugaragure muri aya mashu. Nyuma ikindi ngiye kongeramo turmeric powder cyangwa se curcuma. Ahangaha ushobora kongeramo ibindi birungo by'amafu waba ufite cyangwa se ukunda. Ushobora gushyiramo black pepper, ushobora gushyiramo bya birungo byose byinshi by'amafu waba wenda ukunda guteka cyangwa se ushaka gukoreshamo hano. Hanyuma rero ndi kuyivanga gutya, noneho kugira ngo ikore hose. Nindangiza nayo ndayipfundikira akanya gatoya. Ahangaha rero amashu yacu yahiye, murabona ko asa neza. Ngewe rero ikindi kintu ngiye kongeramo umutobe w'indimu. Iyo ukunda guteka ibiryo ukoresheje indimu, ahangaha rwose indimu itekanye n'amashu, amashu araryoha cyane. Kizemo akayiko kamwe k'umutobe w'indimu. Mbishyiramo nyuma kugira ngo ntaza kubitekana, mbishyiramo nyuma n'ubundi byahiye. Hanyuma rero amashu yacu yahiye, igisigaye ni ukuyarura. Ndizera ko mwabikunze uburyo naberetse nateguye amashu. Amashu nayatekanye n'ibirungo bitari byinshi, nakoresheje timerike yonyine, izindi zari imboga zisanzwe. Hanyuma nongeyemo n'indimu kubera ko ngewe nkunda guteka indimu iyo
natetse amashu. Amashu arimo indimu araryoha cyane, niba utarayateka uzabigerageze wumve, uzasibe gushyiramo umutobe mwinshi, uzashyiremo nk'akayiko kamwe. Mwakoze kubana nanjye, ndizera ko tuzaguma kubana. Mwibuke gukora share, gukanda like, ndetse n'abatarakora subscribe mwibuke kubikora, biramfasha cyane kandi namwe bizajya bibafasha kubona amavideo mashyashya mba nabashyiriyeho. Bye bye, tuzasubire ubutaha.